Imana irakuzanye, Imana irakuzanye, mukeba wacu w'ikigugu mu FPR Inkotanyi. Tugutunze mikoro kuri satellite za Ruda. Yego. Perezida w'Abaruda na Mukomere, mukomere muntu wanjye. Mumeze mute? Mumeze mute inshuti yanjye? Mukomere, mukomere rwose. Ndabasuhuza cyane kandi ndabifuriza ishya n'ihirwe rwose. Murambe, turambe, turambane rwose muntu wanjye. Ba mukeba banjye. Turabishimira cyane, murakwakwanya. Mukomere kandi mukomerezaho, ntimukagamburuzwe. Mu byiza, pana bibi. Perezida w'Abaruda, natwe turaho, turashima Imana. Gusa ibintu byo gusebya umukuru w'igihugu mubireke. Perezida Kagame mwese abarusha ubwenge, abarusha kureba kure. Ubikura he? Imashini ibipima, hari imashini bavumbuye ibipima. Ubipimira kuki? Bityo rero n'intore irahamiriza ikavamo hakiri kare, ikagira n'izitoza zikazayirusha guhamiriza. Irya mukuru riratinda ntirihera. Wigeze uryumvaho? Ntawarusha ubwenge Imana yonyine niyo ibimenya. Nta n'umuntu wamenya iryo banga, harimo password y'Uwiteka. Barusha imbaraga haba muri politiki na diporomasi, haba n'amafaranga, haba no kuyobora igihugu, byose arabarusha. Icyo ntacyo bivuze udakoresha umutimanama wa kimuntu mwiza urengera bose. So rero icyangombwa mumushyigikire, mumushyigikire, ubwire abo bene wanyu b'Abaruda mumushyigikire. Ibyo byawe ubyihoreye, igihe cyawe ntabwo kiragera, nikigera nzakubwira. Reka da. Yego magashi we wanjye, ndashaka ushirire ku munzani njye nawe, upime ahari inyungu za rubanda neza neza, usoresha ubutaka n'ukuriraho abantu imisoro ku butaka gakondo yabo, aho uri mu kuri uremera ibiro byinshi n'indwi. Icya kabiri, usigasira inyungu za rubanda atavanguye abari imbere mu gihugu n'abari mu mahanga bose, agamije kubacyura kuri gakondo bayibaneho neza, tubasangize imbaraga z'igihugu zihurizwe hamwe, twiyubakire urwatubyaye tutatagaguza imbaraga. N'ibyiza by'igihugu. Bumwe buherera mu migabane itandukanye busandaririyo, tukaba twabwegeranya, tubwegeranyiriza imbere mu gihugu twese hamwe nk'abicamuye ngo tse, tukiyubakira urwatubyaye. Amafaranga bafite mu mahanga, ishoramari ryose bakaba bariterura bakarigarura mu gihugu. Udushyire ku munzani nje n'uriya ubahungeta bagahungira ishanga nabi, bagahunga abo yakoranye nabo, ababana nabo. Kubera gusubiranamo kwabo. Bagahungeta, bagahungetana na ba mukeba bagahungetana bose. Muri make ugasanga babujije abantu amahwemo, babujije abantu ituze, babujije abaturage idembe n'ubwisanzure imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga, tukagira isura itari nziza. Urumva ndashaka kubaka diporomasi mpuzamahanga, mpuzamakungu, Umunyarwanda hafi akagera muheshe isura nziza n'igihugu cyacu. None dukore, dutere imbere, amahanga atwizere, u Rwanda nduzamure ndugire umurwa mukuru wa Afurika, na Afurika ngire umurwa mukuru w'isi. Bityo rero u Rwanda rugire ijambo ku ruhando mpuzamahanga hose na Afurika. None Umuryango w'Abibumbye wemere ko Abanyarwanda atari insina ngufi, ko ari abantu beza b'inyangamugayo ryahamye. None tutangire dushingire abenegihugu kuri konti ya leta ku isi yose. Bityo rero isi tuzayifate mpiri. Urumva ni hehe Abaruda badafite impamvu nziza nyinshi zirenze iz'uwo mukeba wacu uvuze? Mukeba wacu rwose aremera ibiro bikeya par rapport n'ibyo turemera. Gira neza, ineza ugize uzayisanga imbere, nugira nabi n'inabi uzayisanga imbere, byombi bitegeka. Ukitegereza umuntu mu ikorosi, bagakomezanya, wakomezanya n'ineza yawe, wakomezanya n'inabi yawe, ariko imbuto weze, imbuto wera nziza cyangwa mbi, uzisanga imbere mu ikorosi zigutegereje, mugakomezanya. Bityo rero twe twifuza ko abantu bagira amateka meza, bakazakomezanya n'amateka meza azira umuze, azira icyasha, azira umuvundo. Bityo rero Abanyarwanda bakazava kuri iyi si bavuga: "Dufite igisekuru cyiza cyane, n'ibizagishibukaho bizabe byiza cyane." Urumva magashi wanjye, muntu wanjye, urumva ni muri Mukeba urwo rwego wacu rero w'ikigugu tuba w'umwe twumva FPR ko ibintu Inkotanyi. byagenda neza, bigahagarara bwuma bumetarike. Kandi namwe abantu b'abanyabwenge, b'abanyamakuru, b'abapolitisiye, mwabazirwanya, abasirikare, tuba dushaka mwese mwese mugire imibereho myiza, mupangirwe kare, mu ibyo mupanga mubikore kare, muzagira amasaziro meza na pansiyo zanyu zitegurwe kare, n'abazabakomokaho bazasange mwarabaharuriye inzira nziza cyane igerayo kandi igerayo amahoro. Urugendo ruhire, murakoze cyane. Nyayo. Cyanga cya demokarasi yazanywe n'Abaruda. Demokarasi ya demokarasi yazanywe n'Abaruda. Nyawe, nyayo, Umuruda nyawe. Demokarasi nyayo y'igifute, y'igifute mu cyumvi. Cyanga cya demokarasi.